ndagushimiye wowe ukomeje kudukurikirana hano ku isoko yeza ni sengiyumva muri kumwe kugwa umutima w'Imana w'imbabazi yacu byatumye iducaho aho twigaraguriraga mu isayo y'ivata irangije ntiyaduterana nk'uko twagiye duteranwa mu buzima bwacu twaciyemo aho gatugiriye imbabazi nibambe irangije iradufata idukurayo iratuzana uyu munsi turashima hari byinshi uriho ushima Imana ijambo ry'Imana riri muri Ezekiel igice cya 16 umurongo wa 6 waranditswe ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho nukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho haleluya Imana ishimwe cyane yakunyuzeho wigaragura mu ivata nta muntu wigeze ukugirira imbabazi nta twahi wahawe kugira ngo ufurebwemo nta mbabazi wigeze kugirirwa kugira ngo ubeho ariko Imana yakugiriye imbabazi uyu munsi uriho icubahiro ni cyane haleluya uyu munsi nubwo ubona bimeze gutyo ukabona nta nzira ariko wicika intege iyakoze ibyabanje uyu munsi iracyakora iyakubereye maso mu gihe cyatambutse uyu munsi iracyakubereye maso baho mu izina rya Yesu Kristo ongera ubeho humeka ongera witse ongera ujye mbere ongera utembere ongera utambuke ujye imbere ntukure icyizere cyawe ku Mana nuhirahire ushaka kugira ngo uve ku muremyi wawe oya Imana ikubereye maso Imana ni umufasha mwiza utajyubura kuboneka mu byago tuhura nabyo mu makuba duhura nayo ndagira ngo nguhumurize mu izina rya Yesu Imana yakwanduye bagutaye Imana yaguhumurije wabuzihumure Imana yaguhaye ubuzima ubona ntabwo ugifite uyu munsi ntago aribwo igiye kukureka uyu munsi ntago aribwo ikwibagiwe oya baho mu izina rya Yesu baho mu izina rya Yesu Kristo Yesu niwe buzima niwe bugingo umwuka we ndakwingingira isumba byose umwuka wayo ukubemo umwuka wa Kristo ukubemo uyu munsi abana natwe mu buryo bwo mu mwuka kuko mu gihe cyabanje yabanye natwe imbona nkubone kubasogokuruza bari bariho icyo gihe abana nabo ariko mu gihe yabanaga nabo ntibigeze bamumenya ariko twebwe b'iki gihe atwihishurira mu buryo bwo mu mwuka kubera yuko yaravuze ngo ndagiye subiye kwa data igihe misiyo yari muzanye ayirangije ariko nubwo yavuze ko agiye ntabwo yadusize nk'impfubyi yavuze ko azatwohereza umufasha umufasha nta wundi ni umwuka wera ni umwuka wera niwe mu ishusho y'umwuka rero umwuka wayo niyongera uguhumekereho wongera ubeho mu izina rya Yesu Kristo wicogora witeneuka komera iminsi ibihe ubuzima zere kugucogoza rambura amaboko wongere ubwire Imana ati Imana ndagushaka nko mu gihe cyatambutse ndakwifuza mu minsi yatambutse ntiwigeze unterana wanyeretse ineza yawe wanyeretse imbabazi zawe wanyeretse urukundo rwawe ibyo ntigeze mbonera mu bavandimwe ibyo ntigeze mbonera mu nshuti nayikubonyeho nanone kandi ongera uze ubone Imana irakwiyereka kuko ngo nkunda bankunda kandi abashaka mwete ngo nibo bazambona haleluya Imana ikwiyereka mu izina rya Yesu wongere ubeho wongere ushinge imizi wongere ugire amababi nk'aya mbere wongere ugire amababi y'ibitonwe wongere ugire imbuto nk'iza mbere haleluya Imana iguhe umugisha ongere ubeho mu izina rya Yesu Kristo wowe urwaye wowe umerewe nabi wowe wihebye wowe wabuze uko ubigenza akira ubuzima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ongera ubeho humura ejo ni heza komera ongera ubeho mu izina rya Yesu Kristo amen.